Abantu bane barimo abagabo babiri ndetse n'abagore babiri bakubiswe inkoni 100 buri wese bazira gukora imibonano mpuzabitsina mbere yo gushyingiranwa. Ibi byabereye mu gihugu cya Indonesia. Ibi bihano byatangiwe ku mugaragaro ku wa kane tariki ya 20 Kanama muri uno mwaka turimo, bibera muri parike ya Bustanul imbere y'imbaga y'abaturage yari yaje kubireba. Mu gihe umwe mu bayobozi wari ushinzwe gukubita aba bantu yakubise umwe mu bagore, byaje kugaragara ko yari yamugiriye impuhwe cyane bitewe n'ububabare uwo mugore yari ari kwakira. Yaje kumwegera amwongorera amagambo amutera imbaraga. Uwo mugore wari wambaye igitambaro cyera ku mutwe yagaragaye arira ndetse aza no kugwa hasi kubera ububabare bukabije. Abo bantu bane bakubiswe inkoni 100 buri wese, mu gihe abantu 11 bose aribo bahanwe kuri uwo munsi kubera kurenga ku mategeko ya Kisilamu akurikizwa muri aka gace. Mu bandi bahanwe harimo abantu bane bakubiswe inkoni 22 buri wese bazira imyitwarire y'ubusambanyi idakomeye ishobora kuba irimo guhoberana cyangwa gusomana. Abandi babiri bakubiswe inkoni 7 buri wese kubera kuba hafi cyane y'abo batagomba kuba hafi, ibintu bishobora no kuba birimo gufatana mu ntoki. Undi mugabo we yakubiswe inkoni 20 kubera guhamwa n'icyaha cyo kunywa inzoga. Bendase niyo ntara ya Indonesia ifite ububasha bwihariye bwo gushyira mu bikorwa amategeko akakaye ashingiye kuri Sharia. Gukubita inkoni ni kimwe mu bihano bihabwa abahamijwe ibyaha birimo ubusambanyi, gukina urusimbi ndetse no kunywa inzoga. Ibihano bikorerwa imbere y'abantu benshi, rimwe na rimwe hakaba hari n'abana babireba. Gusa imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu yakunze kunenga iki gihano ivuga ko ari ubugome kandi butari ngombwa. Aka gace kahawe ububasha bwihariye bwo gushyira mu bikorwa Sharia nyuma y'amasezerano y'amahoro yabaye mu mwaka wa 2005, yashyizweho kugira ngo arangize imyaka 30 y'imvururu zishingiye ku gushaka ubwigenge muri iyo ntara. Gusa mu mwaka wa 2015 amategeko muri aka gace yaragutse ku buryo ashobora no gukurikizwa ku batari abayisilamu batuye muri iyi ntara.